Niko se nkubwire mu mwanya wanjye, inkwano ni iziki? Kanyombya, mu mwanya wanjye nakubajije ngo umuryango wanyu ni ubwa mbere mwamugiye gushaka umugeni. Umugeni ni umukobwa, umukobwa ni ukobwa nyine, baragukosha ugakwa. Impamvu uvuze ko ari umugeni ntabwo uzi impamvu, urazimenya. Reka niyo nkubwire, ngewe nkubwire. Umukobwa wacu twamureze neza, mugabo kuduha inkwano ko twareze neza. Usa nk'umuntu urwana ugiye gutanga Wese kandi bigenze bite? Twumvikane gatoya, igihe mwahereye murananga cyangwa ntabwo munanga amasaha 5. Umva rero rwose, umukobwa wanjye mwana nareze neza, humura turagutanga, ariko reka tubaze tugukoshe. Se, igihe wahereye ngewe ntabwo mbishaka ibyo bintu, amasaha 5 muri gusa ibyo bintu by'imihango by'ibiki ngewe ntabwo mbishaka. Niba munanga ni munanga, niba mutananga mubyihorere. Ngewe ntabwo mbishaka. Oya, ntabwo ngewe nuza ubwo si igihe bahereye ntabwo babibonaga. Reba igihe nahereye nicaye hariya ntegereje. Ya mihango muzajya muyikora mu bukwe bwanyu, mu bukwe bwanjye mubushyire ku murongo neza, please mumbabarire. Ngwino hano, egera hano, egera hano rwose. Ubu nibwo bwa mbere, reka nibarize umukobwa, ubu nibwo bwa mbere uyu muhungu wanjye akaba ari umugabo wawe, ahubwo ndamurekuye, ndamuzituye, nagende mu bandi. Nibwo bwa mbere mubikoze? Oya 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 rwose, ngo nawe mwibarize, naramusamuye rwose. Ngende nyirasenge w'uyu mukobwa, ngewe umukobwa wanjye si Rwose. Do ncikirije, si do ncikirije, si ntabwo mwamukura hano mutamu. Ahubwo na nyirasenge turabajyana. Mujyane. Na nyirasenge turamujyana. Mwasaze. Nyirasenge ni isugi. Bite byanyu? Nyirasenge ni isugi. Babampera ikaze batambuke, bashinjagire gitore, baze tubereke ibyicaro byabo. Tubahaye karibu, mu gihe muri bubone batungutse. Abari hano mubampere amashyi. Ni karibu, ni karibu bashyitsi bahire, ni karibu mutambuke mu rugo rwiza rukunda abashyitsi. Ni karibu. Sha, mwicaye mu byicaro bitari ibyanyu. Ni karibu, ni karibu. Muraho muraho. Yego yego. Karibu karibu bashyitsi beza. Mwicare mugubwe neza, mwicare. Okay. Ngira ngo Ko biri kugaragara abashyitsi bandi nabo twari dutegereje nabo bakaba bamaze kuhagera, mwongere mubampere amashyi. Uru rugo ni urugo rugendwa, ni urugo rukunda abashyitsi, niyo mpamvu tubahaye ikaze. Ngira ngo murumva ko dufite umurya wa gitari, ngira ngo murabibona ko rwose tunezerewe. Ariko ndagira ngo nsabe aba bacuranzi bari gucuranga indirimbo nziza cyane babe murakoze cyane. Mwiriwe neza. Yego. Abasangwa babahaye karibu. Uru rugo ni urugo rw'umuryango Munyawera, rukaba ari urugo ruhagarariwe na nyakubahwa Muzehe Ivode. Nkaba ndi imfura muri uwo muryango, akaba ariyo mpamvu muri kumbona ahangaha ndi kuvuga nta mususu. Mu muryango wacu ndi imfura muri bo, ariko nkaba mfite n'ikinyabupfura, nkaba nkwiriye guha umwanya umusaza Evode kugira ngo atwakirire abashyitsi muri rusange. Murakoze cyane nyakubahwa. Arakoze umuhungu wacu twashinze kujya aduhuza n'indi miryango. Kanyombya, we nawe mwazanye mugezana amahoro, turabibona. Umuryango wa Munyawera wishimiye kubakira. Ndagira ngo nkuko twatangiye tubakiriza n'amasengesho tubaza n'Imana, sabe umukobwa wacu yerutuzanire inyota yawe ndayizi, ntabwo ari icyorezo ariko kwa Munyawera twenga nyinshi z'amoko atandukanye, turagira ngo ariko aho muri gusangira nawe iriya warayishoboraga. Uriya mwana yasenze cyane, akira sha banza umara akanyota kuko niwe uri burongore. Mwebwe murafasha. Okay. Mera naka kagabo musangire. Ibyo ari kuvuga ubyirengagize twabe tumwakira. Akira n'abandi. Ubwo rero usanze twari turi mu guhigura imigo tumaze gusigezeho, ubwo nawe mu kanya turaza guha umwanya, ariko ni ndabona yishaka no yimuye. Hereza nazanye na bande nayo ifite inyota kubera kuvuga cyane. Mwakire musangira ko ngako. Nangwe baguhe diriya. Ubwo nuza kumara yizane bayimuhe wivuga menshi. Gushira inyota. Turaguha umwanya nawe utubwire ikikugenza, ariko umenye ko twebwe twarimo tureba imihigo yacu uko twayiseje. Gusa igihe cyari kugera n'abandi nabo tukabakira, ariko biragaragara yuko umusaza Kanyombya ari umunyabwuzu, akora inshingano nyinshi cyane n'izitamureba akazirangiriza rimwe. Ariko ni karibu umushyitsi buriya ngo arubahwa, akakurisha imbuto, ashobora no gukora amakosa ukihangana, kuko twebwe turi abanyabwenge muri uyu muryango. Twari tuvuze ko twabonye umwanya wo gutumira inshuti n'abavandimwe kugira ngo twishimire uko isarura ryagenze. Byose bari kuvuga gize icyo vuga reba ari hakurya ari ntuzi iki rero bambuye ijambo kuko ari kudutindira. Izuba ryabaye ryinshi, reka nsubize ijambo ndibwire mugenzi wanjye Kingenza kugira ngo nawe yumve ko twafashe urugendo rurerure, dugire vuba ubwangu. Umugeni rwose we twaramushimye. Umugeni wa mukobwa wawe twaramushimye cyane. Ubushize ruzi ko naje gufata irembo, urarinyemerera. Komeza ugeze urakumva. Munyemereye urambwira uti nta wundi muntu uzakorosinga mu rugo rwawe aje kuvuga ngo uriya mukobwa wanjye wacu wa muhungu wanjye yakunze, ko nta wundi uzongera gukorosinga iwawe. Ndabyemera. None narije kugira ngo untegeke umbwire icyangombwa, ibyangombwa bigomba byaba n'amarangamuntu yanyu mwayazanye. Mwarazanye amarangamuntu yanyu? Wazanye mituweli? Irahari. Mutaza gutera indwara hano za corona. Ni urafite wowe nibakuhera amashyi, bagwa amashyi. Ariko gira asa ku ntego y'ikikugenza, uragenzwa n'iki muri make? Ntatinze rero nashaka kugira ngo muntegeke umukobwa rwose naramushimye humura. Muryango mugari wa Munyawera mu byo twarimo twubaha kugira ngo mwese umuryango wawe ntabwo muhangayikiye. Kanyombya ubushize koko yaje hano asaba irembo kandi irembo twaramwemerera Kanyombya. Kanyombya turumvikana. Ndakumva rwose mugwanyi wanjye. Ariko kuba twatwibereye mu byo twarimo nubwo nawe twagutumiye ukaza utubwira ngo urashaka umugeni, twe nta kibazo turafite twanamuguha. Yego bakumera amashyi. Kubera ko mu byo twarebaga by'imihigo twagiye duhiga no gushyingira umukobwa wacu byari bimurega. Twatanze irembo se ry'uwo mukobwa ndabeshya umuryango mugari wacu. Ariko rero twebwe mu muryango wacu mu muryango wacu Kanyombya turabazi, turagira ngo kwanza tubanze tubakoshe, tubanze turebe ko mufite mwishoboye, nidusanga inkwano dukeneye mushobora kuzibona ubu turabemera noneho munasabe umugeni tumubahe, ariko tubanze tumenye ko inkwano dushaka muzifite. Niba mutazifite ntabwo tubona gusaba, mubanze kwanza mutwemere ko mufite izo nkwano dushaka. Urakoze inshuti y'iwacu, numvise uvuga ibyerekeye inkwano. Nikoze nkubwire mu mwanya wanjye, inkwano ni iziki? Kanyombya mu mwanya wanjye nakubajije ngo umuryango wanyu ni ubwa mbere mwamugiye gushaka umugeni. Umugeni ni umukobwa, umukobwa ni ukobwa nyine, baragukosha ugakwa. Impamvu uvuze ko ari umugeni ntabwo uzi impamvu, urazimenya. Reka niyo nkubwire ngewe nkubwire. Umukobwa wacu twamureze neza, muga kuduha inkwano ko twareze neza. Nk'umuntu urwana ugiye gutanga wese kandi bigenze bite? Twumvikane gatoya. Igihe mwahereye murananga cyangwa ntago munanga? Amasaha atanu. Umva umukobwa wanjye, reka twumvikane. Umukobwa wanjye rwose humura turagutanga, ariko tugomba gukurikiza umuco wacu Kinyarwanda, imisango yacu tukayikora kuko umuco wacu uteganya. Umuco wacu imisango igakorwa. Ikibazo ufite ni ikihe? Humura ndagutanga rwose. Ndabeshya bavandi, turagutanga ariko tugakurikiza imisango. Bakwiriye kugukwa. Hari ikibazo kugukwa. None harabura iki? Kugukwa. Reka dukosha ariko. Izo nkwano ni iziki? Kugira ngo uve mu rugo ugende. Izo nkwano ni iziki? Niko reka nkubaze muko. Nibwo bwa mbere ubonye ibintu nk'ibi ngibi. Ubu ngubu ni ukuvuga ko uri isugi. Reka mbere nusubiza, mbere yo kusubiza reka mbanze nibarize. Niko muhungu wanjye, wowe waba uri imanzi? Nawe uzi koko urabona kiriya cyuki nagihereza ko naramusamiye rwose. Ubushinge urimo uvuga amagambo nk'ayo ngayo, nakubajije ndashaka umukobwa rwose. Niko uri isugi, nibwo bwa mbere wabikora? Ntabwo ndiyo. Ntabwo ari isugi, mumumera amashyi. Ubwo Kanyombya niyo yaba atari isugi, niyo yaba yarabyara umusumbakazwa, inkwano zo ugomba kuzitanga. Twareze neza. Ese umva rero rwose umukobwa wanjye mwana nareze neza, humura turagutanga ariko reka tubaze tugukoshe. Igihe wahereye ngewe ntabwo mbishaka ibyo bintu. Amasaha 5 muri gusa ibyo bintu by'imihango iby'ibiki njye ntabwo mbishaka. Niba munanga ni munanga, niyo mutananga mubyihorere. Oya ntabwo njye nuza, ubwo si igihe bahere ntabwo babibonaga. Reba igihe nahereye nice haranegereje. Ya mihango muzajya muyikora mu bukwe bwanyu, mu bukwe bwanjye mubushyire ku murongo neza. Please mumbabarire. Ngwino hano egera hano rwose. Ubu nibwo bwa mbere reka nibarize umukobwa. Ubu nibwo bwa mbere uyu muhungu wanjye akaba ari umugabo wawe, ahubwo ndamurekuye ndamuzituye nagende mu bandi. Nibwo bwa mbere mubikoze? Oya rwose ngo nawe mwibarize naramusamuye rwose. Baramujanye. Uba rero uko biri kose murakoze, arabyivugiye. Aha ngaha hari nyirasenge. Hari nyirasenge kandi rwose agomba akira. Ngende nyirasenge w'uyu mukobwa, njyewe umukobwa wanjye si cikirije sito cikirije si ntabwo mwamukura hano mutamba. Ahubwo na nyirasenge turabajyana. Mujyane. Mwasaze. Nyirasenge ni isugi. Bite byanyu. Nyirasenge ni isugi. Nyirasenge ni isugi. Nibajyane ni kumenyereza. Umva muryango mugari wa Munyawera, muryango mugari wa Munyawera. Kanyombe. Ntabwo nkwiriye kongera kugusubiza mikoro, ahubwo umwanya reka nkuhe umukuru. Kanyombya. Ndakuba umusangiza w'ijambo. Ndabona ikintu cyabazanye mutakizi. Gende ahubwo biratinze. Ahubwo navuga ngo aho mwabonye aturutse mwahabonye kugira gutyo se baratwirukana. Ibirenge byanyu mbona bigeze. Aho tumujyana. Sawa. Turamujyana. Turamujyana mufate. Ntabwo mumukura aha. Nimumukura aha. No. Nimumukura. Ntamujyana. Ntabwo mumukura. Ntabwo mumukura.